yabonye igitabo kinini cyane ararira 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 Yohana uko abuze uwo gucungura umuntu ararira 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 Yohana uko abuze uwo gucungura umuntu maze Yesu imereye umuryango wa Yuda abaragurutse aragisingira bene ibimenyetso arakibungura bivuze ngo ariyemeje kuzagucungura umuntu maze Yesu intare y'umuryango wa Yuda abaragurutse aragisingira bene ibimenyetso arakibungura bivuze ngo ariyemeje kuzagucungura umuntu Yesu ureba Nacha fite, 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 n